abaturage bo mu karere ka Rusizi bavuga ko batewe ishema n'ibyo umukandida FPR wa FPR yabagejejeho muri manda y'imyaka 7 ishize ndetse ngo nta kizabuza kongera kumutorera indi manda muri aka karere niho umukandida wa FPR Paul Kagame yakomereje ibikorwa byo kwiyamamaza aho yavuze ko ushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ntaho azamenera reka tubibaze Jean-Claude Mutuyezu byari ibyishimo byo ku rwego rwo hejuru ubwo umukandida wa FPR Inkotanyi nyakubahwa Paul Kagame yagerera kuri stade ya Rusizi abanyarusizi bagaragaje imbamutima zabo cyane cyane zishingiye ku kuba barahawe uburenganzira ku gihugu cyabo nta munyenkombo n'umwe ndekereza neza kandi mbamya neza nk'umuntu uvuka ku ngombo nta n'umwe wari utuye indani muri iki gihugu na hano kamembe byari bigoranye kugira ngo dushobore guhatura zimuntu n'abamugware nk'amana ya kabiri guhwewe kubera ko hari imana ya mbere ariko Kagame ni imana ya kabiri ku banyarwanda bari bose n'ukuri kose uva twarishimye twaba abanyarwanda uva twarishimye pe urya rwanda kiriki unabona kwa kugishimwa nawe kandi urabibona ukuru nanjye nishimye ibikorwa byo kwiyamamaza k'umukandida wa FPR Inkotanyi byanitabiriwe n'imitwe ya politiki 8 yiyemeje kwifatanya na FPR kwamamaza umukandida wayo perezida w'ishyaka PSP Nkumana Alphonse avuga ko batibeshye mu guhitamo gufatanya na FPR muri Afrika imyanya ikomeye iharirwa ngira ngo fast family ariko ibyo ntabyo mugira ni igitangaza cyane ngira ngo turabizi aho FPR tsindiye yagabanye n'imitwe ya politiki ngira ngo hafi kwiyibagirwa umukandida wa FPR Inkotanyi yashimye abanyarusizi uruhare bakomeje kugira mu iterambere ry'akarere kabo n'iry'igihugu muri rusange abizeza ko ntawe ushobora guhungabanya umutekano bifuza guhungabanya umutekano nabo barabizi ko ntaho bamenera niyo mpamvu icyo basigarana nuko twifurize nabi gusa aha muzaba rokore muzaba batize bajye mu nzira bakwiye kuba bajyamo umukandida wa FPR yibukije ko igihugu cyavuye kure kubera amateka mabi ariko kikaba cyarageze kure nanone mu iterambere mu myaka 30 ishize cyakoreye anasabye urubyiruko gukuba kabiri ibikorwa byagezweho mwebwe mufite inshingano ikuba kabiri yo kugira ngo mukomeze mwubakire aho kubimaze kugerwaho mwihute ariko noneho munabirinde icyabisenya ibikorwa byo kwiyamamaza k'umukandida wa FPR Inkotanyi nyuma yo kwiyamamariza mu karere ka Rusizi bizakomereza mu karere ka Nyamasheke ku wa gatandatu no ku cyumweru mu karere ka Karongi enyanya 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 cyangwa Kagame kwisonga cyangwa se ahore hejuru iyi ni intero ndetse n'inyikirizo y'abanyarusizi bitabiriye kumva imigabo n'imigambi y'umukandida wa RPF aho bamubwiye bati tuzagora egana kwegana cyangwa se tuzagutora ijana ku ijana mu minsi iri imbere cyangwa se mu matora y'imirije imbere Jean-Claude Mutuyezu televiziyo Rwanda mu karere ka Rusizi no mu gikorwa cyo kwiyamamaza cy'ishyaka Green Party cyabereye mu turere twa Gisagara na Ruhango umukandida Frank Habineza yabwiye abaturage ko ubuvugizi yakoze bwatumye umusoro w'ubukode bw'ubutaka ugabanuka niba mugirira icyizere bakamutora mu matoro ari imbere uwo musoro ngo azawukoraho burundu reka tubibaze Karine Umutoni yafatanyije na Joseph Mushimire mu karere ka Gisagara umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika w'ishyaka Green Party Frank Habineza n'abakandida depite bari kumwe biyamamarije kuri sitiri mu murenge wa Musha mu gihe mu karere ka Ruhango bakoreye mu mujyi wa karere abarwanashyaka ba Green Party bavuga ko umukandida wabo Frank Habineza ari umugabo ushoboye kandi cyo yemereye abaturage akigeraho kuko abifuriza ibyiza bamwe mu bagore bo mu ishyaka Green Party bishimira agaciro bafite mu gihugu ndetse n'intambwe bagenda batera mu birebana n'imiyoborere leta y'u Rwanda yashyize imbere igitsina gore
kuko twese twahawe amahirwe yo kwiga kimwe n'abasaza bacu nagize umugisha ndiga mfite lisanse muri finance urumva n'ibitekerezo ni byinshi kuko ndi umugore usubwenge ndi umugore ushoboye ishaka ryacu dufite abadamu kandi umugore wese uri mu ishaka arubashwe kuko igitekerezo cyari cyo cyose atanze kirakirwa baba abagore bari mu ishaka baba abagore bari hanze duteganya ko abagore bose twazareba uburyo bakwigishwa gukora kuko iyo umugore akora ni iterambere rye n'iry'umuryango n'igihugu muri rusange aganira n'abitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza bya Green Party Frank Habineza yababwiye ko ubuvugizi yakoze bwatumye umusoro w'ubukode bw'ubutaka uva ku mafaranga 300 kuri metero kare ugera ku mafaranga 80 niba mugirira ikizere hari ibindi abateganyiriza mu bijyanye n'ubukode bw'ubutaka nari nzi ko nzawukuraho birananira kubera ko ntashobora kuba perezida wa republika ariko wangeze mu nteko uvuga ko ndi bugabanye kandi ibyo nabigezeho nakoze umushinga w'itegeko umudepite nakoze umushinga w'itegeko mutwara mu nteko ndawutanga kugabanya umusoro w'ubutaka minikofine yari minisiteri y'imari n'igenamigambi irabivugurura ifata wa mushinga wanjye y'amafaranga irawugabanya wa musoza ku mafaranga 300 ugera ku mafaranga 80 turi kumvikana byavuye mu bitekerezo natanze mu mushinga wanjye w'itegeko natanze ubu none tuvuga ngo nimwongere mukatugira icyizere n'ubundi gahunda ni yayindi ubukivuzo cyacu ni ko umusoro w'ubutaka uvaho burundu kuko ubutaka twabuhawe n'Imana ni gakondo yacu twaburazwe n'ababyeyi bacu basohoka n'abasogokuruza bacu twumva yuko nta mpamvu n'imwe yo kwishyura umusoro ku butaka bwacu nta n'uwo ari uzi ko umusoro ushobora kugabanuka ryari itegeko yari yakoze n'abadepite niwuzamura njyewe ndawugabanya bigira aho birakundwa agabanuka n'ibindi nabyo byashoboka Frank Habineza ababwiye ngo izina Frank mu gifaransa rivuze ngo ni umuntu w'iki w'ukuri Frank bivuze ukuri kimwe no mu cyongereza Habineza byo rubanye ni neza mbifurije neza uyu mukandida avuga ko mu bindi bazitaho ari umutekano mu gifu bitewe n'uko azi neza ko hari abaturage baburara cyangwa se bakabona ifunguro rimwe ku munsi yabwiye abaturage ko azakorwa ibishoboka byose bakabona isoko ry'umusaruro wabo harimo umuceri bahinga hitwa igikonko naho bagize inteko itora mu ntara y'Iburasirazuba bo barishimira ko mu migabo n'imigambi y'abagore banone hasigaye hagaragaramo ibikorwa bifatika bijyana n'iterambere ibiro babigaragaje ubwo abagore 46 bo mu ntara y'Iburasirazuba biyamamarizaga kuzajya mu myanya ingana na 30% bemererwa mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite John Bicamaka Mu kigo cy'amashuri New Life giherereye mu karere ka Kayonza niho abagize inteko itora ikiciro cy'abagore bazindukiye baje kwakira no kumva imigabo n'imigambi y'abiyamamariza kuzajya mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite abagore biyamamaza babanje kunyura imbere y'inteko itora mu gisa n'umwereko mu kwiyamamaza buri wese yahabwaga umwanya ungana n'iminota 4 akajya imbere yabo yifuzaho amajwi akiyamamaza akanasaba ko bazamutora ngo azafatanye n'abandi kubaka igihugu abumvise imigabo n'imigambi y'abiyamamaza bashima abagore bagaragaje inyota y'ibikorwa bifatika biganisha mu cyerekezo igihugu kirimo abagore bamaze gutinyuka cyane bamaze gutinyuka kuko baravuga ibintu bifatika ubundi imyaka ishize usanga umugore ahaguruka muri 30% ukumva aribanda ku iterambere ry'umugore akumva ko gusaba abagore amajwi ari ukuvuga umugore gusa ariko bitandukaniye n'abarimo kwiyamamaza ubu nibura bafite intego zifatika haba mu burezi haba mu buzima mu bushakashatsi mu mihindagurikire y'ikirere urumva pe bafite imigabo n'imigambi ifatika imigabo n'imigambi yabo irasobanutse ko bagiye bakomoza ku nkingi z'iterambere dufite bagiye bakomoza ku batishoboye bagiye bakomoza ku burezi bakomoje ku bworozi bakomoza no ku rubyiruko muri make byose babivuzeho barashoboye kubera ko bavuze ko bazakura abana mu mihanda bavuze ko bazadufasha mu by'uburezi bw'abana abana bakabarinda kwandagara cyane cyane turashimira perezida Kagame wabashyizeho akashyiraho amatora y'abadepite twikundiye imigabo n'imigambi numvise kuri aba bategarugori nuko batwemereye yuko ibyo bibagiye gukora bagiye kuzabikora bakabishyira mu bikorwa bibaye ngombwa baduha umuriro bakaduha umuhanda kuko murenge wa Kabare dukeneye umuhanda cyane
Umuhuzabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora mu Ntara y'Iburasirazuba Kayiranga Rwigamba Frank avuga ko ibikorwa byo kwiyamamaza bigenda neza kandi abiyamamaza bakibanda ku ngingo z'ikizere inteko itora. Bafite gahunda zisobanutse. Bose uko ari 46 ukunyuza imbere aravuga ngo bizaba ku nteko itora kugira ngo izashobore kureba uwo yahitamo kuko urebye aho twahereye mu Bugesera ku itariki 24 bose nta n'umwe wasibye kandi buri wese agasobanura gahunda ye neza. Imigambi afite ibyo yakoze ibyo yifuza gukora ukumva rero arasobanutse ikibazo kikaba wenda mu kuzaba batora guhitamo 6 twifuza mu Ntara y'Iburasirazuba. Aya matora y'icyiciro cy'abagore azaba ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa Nyakanga. Inteko itora mu Ntara y'Iburasirazuba igizwe n'abasaga 30,000 barimo abagize komite y'inama y'igihugu y'abagore kuva ku nzego z'imidugudu kugeza ku rwego rw'igihugu n'inama njyanama z'uturere n'imirenge. Abiyamamaza bakazazenguruka uturere twose uko ari 7 tugize intara. John Bicamumpaka, Televiziyo Rwanda, Kayonza. Naho ishyaka PS Imbera kuri ryiyamamarije mu karere ka Burera aho ryongeye gusobanura imigabo n'imigambi yaryo risaba abanyaburera amajwi ko rizaharanira ko ibikomoka ku ntama byongererwa agaciro kandi ngo rizaharanira ko umwana wa mwarimu yiga atishyura. Akimana Latifa. Burera ribasobanurira imigabo n'imigambi rifite mu myaka 5 iri imbere. Mu by'ishyaka PS Imbera kuri ryagarutseho harimo ingingo y'ubworozi bw'amatungo magufi. By'umwihariko mu karere ka Burera, ishyaka PS Imbera kuri ngo rizaharanira kongera agaciro ibikomoka ku ntama nk'itungo abatuye Burera ngo bakunda korora. Mukabuna ni Christine, ni umuyobozi wa PS Imbera kuri. Twababwiye ko tuzakora ibishoboka byose hakaboneka inganda ntoya zizatunganya impu z'intama kugira ngo zibagirire akamaro, kuko ahangaha urorora intama igihe cyose intama wayibo yibaze uruhu rukangirika cyangwa se niyo warugurisha ukarugurisha amafaranga makeya cyane, ariko duharanira ko inganda ntoya zizaba nyinshi n'ahangaha impu z'intama zikabyazwa umusaruro. Mu migabo n'imigambi ya PS Imbera kuri harimo n'ingingo irebana n'uburezi. Nibaramuka batugira icyizere bakatwongerera amajwi muri iki gihe turimo kwiyamamaza no muri aya matora agiye kuza, bakazadutora hanyuma tukabakorera ibishoboka byose ku buryo uburezi intangaha buzarushaho gutera imbere, kubera ko usanga amashuri muri iki gihe bigoye, aho usanga abarimu n'imibereho yabo itameze neza. Duharanira ko imibereho ya mwarimu imera neza cyane, bakamwongerera umushahara nk'uko bikwiye, ariko n'umwana we akiga atishyura guhera mu mashuri y'incuke kugera muri kaminuza. Aho ngaho ni mu burezi. Aba bayoboke b'ishyaka PS Imbera kuri nabo ngo bafite impamvu bahisemo PS Imbera kuri. Zimwe mu mpamvu zituma ishyaka PS Imbera kuri ndiri inyuma ni uko imwe mu migabo n'imigambi yayo igaragaza ko ishyigikiye imibereho myiza y'abaturage, kandi mu mibereho myiza y'abaturage harimo ibyo bavuze bitandukanye bazatugezaho, harimo kwita ku bikorwa bitandukanye birimo ubworozi bw'amatungo magufiya. Mu bikorwa remezo bavuze yuko bazadufasha kuvugana n'inzego zitandukanye kugira ngo ibishushanyo mbonera bijye bitangarizwa abaturage kugira ngo babashe kumenya mu by'ukuri ibishingiye ku ibyo bikorwa remezo. Njyewe impamvu ndi inyuma y'ishyaka PS Imbera kuri, icya mbere mu Rwanda twifuza urukundo, urufite urukundo nta na kimwe utageraho. Urukundo biri mu bintu bidufasha kugera kuri byinshi, umurimo n'amahoro. Ishyaka PS Imbera kuri ryashinzwe mu mwaka w'2008 ryemerwa mu mwaka w'2009. Ni ku nshuro ya 3 rihatanira kujya mu nteko ishinga amategeko. Akimana Latifa, mu karere ka Burera. Mu karere ka Musanze abitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza kw'abakandida depite bo mu muryango FPR Inkotanyi bavuze ko ngo bashingiye ku mutekano aka karere gafite n'ibikorwa by'iterambere bamaze kugeraho, biteguye kubashyigikira mu matora kugira ngo bazuze imyanya 80 y'abadepite uyu muryango ufite mu nteko ishinga amategeko, bityo u Rwanda rukomeze kwesa imihigo. Reka tubibaze Sada Hakizimana. Muri stade Ubworoherane niho hahuriye imbaga y'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi baturutse mu mirenge yose 15 higize akarere ka Musanze, bitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza kw'abakandida depite b'uyu muryango baturuka mu karere ka Musanze. By'umwihariko ibyishimo byari byinshi bacinya akadiho.
Ibi byishimo by'abanyamusanze ngo bifite isoko bashingiye mbere na mbere ku mutekano ubafite. Banze ntabwo twaryamaga. Aha kurya mu kinigi twirirwaga twiruka mu abacengezi baza hose aha mu gataraga naho hanyuraga kubera abacengezi ariko uyu munsi Paul Kagame mu myaka 30 tumaze amaze tuyoboye turamushimira umutekano tumeze neza. Uretse umutekano ngo hari n'ibikorwa by'iterambere byagezweho mu karere ka Musanze bikozwe n'umuryango FPR Inkotanyi. Icyambere FPR Inkotanyi mu murenge wa Gashaki ni wo murenge wari uwa mbere mu bukene mu gihugu cyose ukomoka muri aka karere ka Musanze. Ariko uyu munsi mu murenge wa Gashaki hari amahoteli abakerarugendo nimwe bari kurara. Umuntu wese ushaka ahantu heza ari kurara mu murenge wa Gashaki akahasiga amafaranga. Muri Gashaki turakize, twarakize, twarenze rwa rwego twari turiho cyagiye. Mu midugudu dufite umuriro n'amazi, ibyo byose tubikesha umuryango wa RPF Inkotanyi. Hagamijwe kwihutisha iterambere ry'ubukungu rirambye, abakandida depite b'uyu muryango basabye abanyamuryango kuzabashyigikira mu matora kugira ngo barushaho kwesa imihigo biyemeje. Abumvise imigabo n'imigambi y'abo bakandida depite b'umuryango wa RPF Inkotanyi biyemeje kuzabashyigikira. Ni ukuvuga ngo impande zose bageze kuri byinshi, nta mpamvu yo kudashyigikira umukandida wacu ngo twiteganyirize ejo hazaza. Ukuriye ibikorwa byo kwamamaza abakandida depite b'umuryango FPR Inkotanyi kuri site ya Stade Ubworoherane Kanamugire Theobald yavuze ko ibikorwa byagenze neza. Kandi twishimiye ko ari urubyiruko, kandi ikindi tunishimira n'uburyo abanyamuryango bagenda baza baraza neza bagataha neza. Musanze nk'umujyi w'ubukerarugendo n'imyidagaduro, abahanzi batandukanye nabo basusurukije imbaga y'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi bakomeje kwishimira iby'u Rwanda rwagezeho. Hakizimana Sada mu karere ka Musanze. Riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu PL ryo ryijeje abanyarwanda n'abayoboke baryo mu ntara y'Amajyepfo ko rizakomeza kubakira ku musingi w'ubutabera no kurebera hamwe ibyafasha icyiciro cy'ubuhinzi kugira ngo abaturage bihaze mu biribwa. Reka inkuru tuyibaze mugenzi wacu Calix Kaberuka. Iruhande rwa stade mpuzamahanga ya Huye niho ishyaka riharanira kwishyira ukizana kwa buri muntu PL ryakomereje ibikorwa byaryo byo kwamamaza abakandida depite 54 ndetse n'umukandida perezida Paul Kagame ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Ikibuga cyari cyakubise cyuzuye habiganjemo urubyiruko rwaturutse mu turere twa Nyaruguru, Nyanza, Gisagara, Huye n'akarere ka Nyamagabe. Vice Perezida waryo wa mbere Honorable Munyangeho Theogene asobanura ko mu myaka isaga 33 iri shyaka rimaze rishinzwe ibyo byaharaniraga byagezweho ku gipimo gishimishije. Ha, ibyo twaharaniraga cyane cyane kwishyira ukizana k'umunyarwanda, kuko icyo gihe muri 91 nicyo kintu cyari kibuze muri iki gihugu. Ibyo rero byagezweho, aho buri shyaka riza nta nkomyi rikaza rikiyamamaza, abanyarwanda bakaza bakaryegera ari abaperi n'abatari abaperi. Ngira ngo ijo hari n'uwabitanzeho ubuhamya, ni ukumva ngo ariko aba bantu b'inyigisho yabo ni iyi. Inyigisho yabo ni iyi, irimo bwa bumwe bw'abanyarwanda, irimo kwa kwishyura ukizana. Ubutabera koko burahari, iryo terambere rirahari, ntihaburamo birantega zihoraho. Niyo mpamvu umuntu agomba guhora akora. Hari abantu batari bagera ku myumvire myiza, ni nayo mpamvu natwe tuba tugomba guhaguruka. Ariko rwose ukwishyira ukizana mu gihugu byagezweho. Iyo hari umutekano, abanyarwanda nta vangura mu mashuri, nta vangura ry'uturere. Ubusa hari sepasu cyangwa umuntu yavaga hano Ngoma kugira ngo ugere hariya Kayonza ukaka igipapuro cy'inzira. Ibyo byose rero ni ukubereka ko ibintu bigenda byiyubaka, ariko cyane cyane dushyigikiye ku bumwe bw'abanyarwanda. Abakandida depite biyamamaje basabye abanyarwanda ndetse n'abandi basanzwe ari abarwana shyaka biri shyaka kuzabashyigikira, nabo bakazababera intumwa zidatenguha cyane cyane mu gushakira icyateza imbere ubuhinzi kugira ngo habeho ukwihaza mu biribwa mu Rwanda. Aka karere ka Nyaruguru na Nyamagabe ubundi batarahabwa ifumbire bafatagwa nk'uturere tutera, ariko ubu ngubu ni uturere duhinga tukeza. Dufite abahinzi intangarugero muri utu turere kubera bahawe ubushobozi babona ifumbire. Turashaka ko rero ubwo buhinzi bwa kijyambere bukomeza bugakorwa, ariko kandi ntibahingire kurya gusa, bagahingira bagasagurira amasoko.
ibyo bazabigeraho kubera ibyo twagezeho tukomeza kubishimangira ariko kandi tuvuga ngo n'imibereho y'umuturage ikomeze ijye imbere nta cyiciro gisigaye. Ni umunsi wa kane ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu PL batangije ibikorwa byabo byo kwamamaza umukandida Perezida Paul Kagame ndetse n'abakandida Depite 54. Uyu munsi byakomereje mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye. Ku munsi w'ejo ni mu karere ka Kamonyi, Muhanga ndetse na karere ka Ruhango. Jerikalixte Kabiruka, Televiziyo Rwanda mu ntara y'Amajyepfo. Tutarahindura ingingo, Komisiyo y'Igihugu y'Amatora yo yatangaje ko ibikorwa byo kwiyamamaza bikomeje kugenda neza ariko kandi igasaba abakandida gukomeza kubahiriza amabwiriza yatanzwe n'iyi komisiyo. Ibiro byatangajwe na Vice Perezida w'iyi komisiyo Mutimukeye Nicole kuri uyu wa gatanu, nyuma y'iminsi 7 ibikorwa byo kwiyamamaza bitangijwe mu gihugu hose. Komisiyo y'Igihugu y'Amatora ikomeje gukurikirana ibikorwa byo kwiyamamaza haba ku bakandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika ndetse no ku mwanya wa Depite. Muri rusange ibikorwa birimo biragenda neza. Tunashimira abakandida ndetse n'abafasha gutegura ibi bikorwa birikorwa mwituze ndetse hubahirizwa amategeko n'amabwiriza. Nkuko amategeko n'amabwiriza ya Komisiyo y'Igihugu y'Amatora bibiteganya, birabujijwe kwiyamamariza mu mavuriro, ku mashuri, ku nsengero, ku ngoro z'ubutabera ndetse no mu masoko. Ariko byakomeje kugaragara ko hari uturere tuba dufite ahantu hake ho kwiyamamariza. Binagaragara ko hari abakandida babifuriza kwiyamamariza ku bibuga by'ibigo by'amashuri. Turabamenyesha ko kwiyamamariza kuri ibyo bibuga by'ibigo by'amashuri byemewe ariko mu gihe abanyeshuri batarimo kwiga. Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kandi iributsa abakandida ndetse n'ababafasha mu bikorwa byo kwiyamamaza ko bakomeza gukurikiza amategeko n'amabwiriza ndetse no gutegura ibyo bikorwa mwituze. Hagize aho bahura n'imbogamizi cyangwa bakenera ibisobanuro, turabasaba ko bahamagara ubuyobozi bw'inzego z'ibanze cyangwa se Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Komisiyo kandi iributsa inzego z'ibanze gukomeza gufasha abakandida kubona aho biyamamariza, birinda ko hagira abakandida bahurira ahantu hamwe icyarimwe. Abitabira ibikorwa byo kwiyamamaza kandi nabo baributswa ko bakomeza kubikora neza hubahirizwa amategeko n'amabwiriza kandi mwituze. Murakoze, tubifurije amatora meza. Televiziyo Rwanda ukomeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni mu buryo burambuye. Ikigo Maison Shalom cyashinze ishuri mpuzamahanga Ecole Saint Anne de Kigali kishimiye imyaka 30 kimaze gishinzwe kandi kigatanga ubumenyi bujyanye n'igihe isi igezemo. Reka tubibaze Kanyamanza Inosa. Abitabiriye ibirori byo gusoza umwaka w'amashuri hanishimirwa imyaka 30 mezo Shalom imaze ishinzwe, barimo abanyeshuri biga muri iki kigo kuva ku ncuke kugeza kubiga mu mashuri abanza n'ayisumbuye. Iki kigo ntabwo gisanzwe, ni ahantu hanini hisanzuye. Kwiga ni byiza cyane, dukina imikino itandukanye kandi bikatunezeza cyane. Ku bijyanye n'amasomo dufite abarimu beza batwitaho, baduha imyitozo ihagije ndetse n'imikoro dutahana mu rugo. Hano twiga ibintu byinshi bitandukanye, ibyinshi tubyiga mu Gifaransa. Twiga neza kuko badufasha kwishakashakira amasomo atandukanye kandi abarimu babidufashamo. Njyewe nkunda isomo ry'imibare cyane. Ababyeyi barerera muri iri shuri bagaragaje ko ari iby'agaciro kuharerera. Dufite kuntu dukomunika n'abarimu neza, cahier de communication. Ahandi abana bigaga wabonaga wenda iyo cahier de communication nayo nakoreshaga, ugasanga barakubwira komeza ukurikirana umwana, mukoresha amadikte menshi, umukoreshe gusoma, ku buryo usanga bakurikirana umwana bakubwira uko ugomba kumufasha muri iyo cahier de communication. Keretse ubaye ugira akazi kenshi ntubisome, ariko ubaye ubisoma usanga bafasha abana neza gahoro gahoro, kandi mu buryo umwana yumva ibintu ku buryo bimwinjiramo atari ukuvuga ngo afashe mu mutwe, icyo bita gukraminga cyangwa kubloka. Usanga umwana yumva ibintu mu buryo bufite bon sens. Umuyobozi ushinzwe igenabikorwa n'imikorere muri Maison Shalom, Nyindi y'Abarema Kurinda Sublime, asobanura ko uyu ari umunsi wo gushimira abana ko bakoze neza. Ishuri rero uno munsi akaba ari umunsi wa graduation, n'umunsi wo gutanga ibihembo ku bana, kubaha amanota yabo.
noneho no kubankuraja kubatera intege kubabwira ati mwakoze neza basho babasheho kwiteza imbere no mu myaka ikurikira umwihariko wa mbere dufise ubwa mbere nuko iyo programme ya IB International Baccalaureate hano mu Rwanda ntabwiri ku mashuri yose cyane cya mbere gira kabiri dufise programme iriko iri bilingue akoresha indimi zibiri igifaransa n'icyongereza abana bakabasha gusuzasoza amashuri hano bavuga neza izo ndimi zose kindi cy'umwihariko dufise ni programme zihari zijyanye na science iryo bakora marushersha sa laboratoire meza cyane bafise biblioteke nziza abana bakeshwa kwidagadura muri ibirori bya nitabiriwe na arkiepiscopi wa Kigali Antoine Cardinal Kambanda hashyizwe ibuye ryifatizwa agiye kubakwa chapelle abanyeshuri bazajya basengeramo Kanyimanzi Nosa televiziyo y'u Rwanda i Kigali wa gatanu abanyeshuri 45 barangije amasomo y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza mu kigo nyafrika cyo guteza imbere ubumenyi bushingiye ku mibare AIMS bavuga ko ubumenyi bahawe bagiye kubukoresha mu gukemura ibibazo bibangamiye abaturage ku mugabane wa Afrika Abarangije kuri uyu wa gatanu n'abaturutse mu bihugu 15 byo ku mugabane wa Afrika bakaba barahawe ubumenyi mu gihe cy'umwaka umwe ni icyiciro cya 8 kuva mu mwaka wa 2016 ubwo ikigo African Institute for Mathematical Sciences cyatangira gukorera mu Rwanda bamwe muri abanyeshuri bavuga ko umusanzu bazatanga bashingiye ku bumenyi bahawe uri ku rwego rw'umugabane wa Afrika bakaba bavuga ko uyu mugabane ufite byinshi birimo umutungo kamere bikaba bitumvikana ukuntu kena Imibare baminujemo ni kimwe mu byo bashaka guheraho bategura imishinga yakemura ibibazo biri mu bihugu by'uyu mugabane. If you look at what we've been dealing with data and data we have data in different forms. Urabona ibyo tubamo buri munsi ni imibare. Imibare tuyibona mu byiciro bitandukanye wayishingiraho kare buryo indwara nka malaria yibasiye abaturage barimo nk'abana bari munsi y'imyaka 5 washingiraho kabona uburemere bw'ibibazo by'inda zitateganijwe. Washingira ku mibare ukareba birebana n'amasoko n'agaciro k'amafaranga mu bihugu byacu kandi ibi byose ni ibintu abantu batazi nizera ntashidikanye rero ko ushingiye ku bumenyi dufite mu birebana n'imibare tugeze hanze abaturage bahabwa ayo makuru natwe tukayashingiraho mu gufata ingamba no kujya inama zazana impinduka mu miryango yacu the change in our communities Abayobozi bitabiriye ibirori byo gusoza amasomo muri AIMS muri uyu mwaka wa 2024 basaba abanyeshuri kutumva ko kwiga birangiye barabasaba kongera imbaraga mu kwiga no guhanga ibishya byafasha umugabane wa Afrika n'isi mu gukemura ibibazo bibangamiye abaturage Professor Sam Yala umuyobozi wa AIMS avuga ko afite icyizere abanyeshuri barangiza cyane mu birebana no guhanga imirimo The students when they graduate or during the coursework Aba banyeshuri iyo barangije amasomo yemwe no mu gihe bakiga bahura cyane n'icyitwa guhanga imirimo tukabaha ibyangombwa n'ikimenyimenyi turimo gushyiraho ikigo cyahariye gahunda aho abanyeshuri bashobora kugerageza imishinga cyangwa ibitekerezo by'imishinga yabo tubatera akanyabugabo ku buryo kubera ukuntu twabafashije urebye mu barangije mu myaka yabanje wabonamo umubare ufatika wamaze gushinga ibigo byabo Many of them have created their own companies. Inama y'igihugu y'amashuri makuru na kaminuza mu Rwanda HEC yo ivuga ko mu mikoranire n'ibigo nk'ibi bibanda kureba niba gahunda bizanye mu gihugu zisubiza ibibazo abaturage bafite kandi bakabafasha mu kuzuza izi nshingano. This is done through different activities starting from the accreditation. Ubundi ibi binatangirira mu kwemerera gahunda nshya z'ibi bigo cyangwa mu kubyemerera gukorera mu Rwanda byo ubwabyo aha rero niho umuntu agomba kureba niba ikigo cyangwa gahunda kizanye ari zo gukemura ibibazo biri mu gihugu runaka nko kuziba icyuho ku isoko ry'umurimo ariko no gutegura abanyeshuri dukorana bya hafi na hafi kugira ngo turebe neza ko babona ubumenyi bukwiye by'umwihariko ubu wategurira guhanga imirimo ntabwo navuga ko twagezeyo ni urugendo ariko ndizera ko ubufatanye dufitanye n'ibigo nka AIMS ifite abanyeshuri barangije uyu munsi buduteye ishema kandi buraturema n'icyizere ko tuzakomeza kugwiza abahanga imirimo kuruta abayishaka and we are confident that we will one day have more graduates that are job creators than job seekers mu banyeshuri 45 barangije muri AIMS muri uyu mwaka 40% ni abagore mu gihe ababarirwa muri 410 barimo abagore ku ijanisha rya 38 aribo barangije muri iki kigo kuva mu mwaka wa 2016 ubwo cyatangiraga gukorera mu Rwanda
Alex Namahoro, i Kigali. Rwanda ruvuga ko umuryango w'abibumbye ukwiye kwihutira gutabara abaturage bari mu bice birangwamo amakimbirane mu gihe amahoro ataragirwaho. Ruvuga ko nk'igihugu cyanyuze muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda rwiteguye gutanga umusanzu wo gukomeza kubungabunga amahoro. Ibi rero byagarutsweho mu nama y'umuryango w'abibumbye ihuriza hamwe abayobozi ba polisi mu muryango w'abibumbye hamwe n'abaminisitiri n'abahagarariye imiryango ishinzwe ibahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikiganiro kibanze gukumira amakimbirane ihohoterwa no kubungabunga amahoro. U Rwanda kandi rwagaragaje ibintu by'ingenzi byakwitabwaho mu kugera ku mahoro arambye nk'uko byagarutsweho na CP William Kayitare ushinzwe ibikorwa byo kubungabunga amahoro. Guverinoma z'ibihugu, uturere biherereyemo n'umuryango mpuzamahanga bakwiye gukemura ibibazo bitera amakimbirane ku rwego rw'isi. Umuryango w'abibumbye ugomba kwiyemeza ko ushobora gutabara mu gihe ingamba z'amahoro zitaragerwaho mu rwego rwo kurinda abaturage b'abasivili. U Rwanda rwizera ko gushora imari mu ngamba zo gukumira amakimbirane harimo imiyoborere, kugendera ku mategeko no gukemura ibibazo mu mahoro ari ingenzi kandi bigakorwa hatezwa imbere ibiganiro n'ubwiyunge. Ibi ni bimwe mu bintu by'ingenzi cyane byubaka amahoro arambye. Garagaje ko hakenewe ubufatanye bw'ibihugu mu gukumira amakimbirane hirya no hino ku isi kandi ko rwiteguye kugaragaza uruhare rwarwo mu kubaka amahoro hashingiwe ku mateka rwanyuzemo. Preventing conflict and sustaining peace require gukumira amakimbirane no gukomeza amahoro bisaba gushyira imbaraga mu bufatanye duharanira isi itarangwamo ihohoterwa. Reka twibuke ko amahoro atavuze kutabaho kubugizi bwa nabi, ahubwo bivuze kubaho kubutabera, uburinganire ndetse no kubahana. Urugendo rw'u Rwanda mu kubaka amahoro rukwiye gutanga isomo kuri ingingo kandi twiteguye gusangiza ubwo bunararibonye n'abandi bagize umuryango mpuzamahanga. Igihugu cyacu gikomeje kwiyemeza gutanga umusanzu mu bihugu byinshi mu kubaka amahoro arambye. U Rwanda rufite abapolisi basaga igihumbi bari mu butumwa bwo kubungabunga amahoro mu bihugu nka Centrafrica, Sudani y'Epfo ndetse na Mozambique. Mu yandi makuru, abanyeshuri bagera ku 170 basoje amasomo mu kigo cy'ishuri cya Mother Mary International School Complex. Bagaragaje ko ubumenyi bahakwiye buzabafasha gukomeza amasomo yabo no muri kaminuza mpuzamahanga zo hirya no hino ku isi. Reka tubibaze Jean Paul Turatsinze. Aba basore n'inkumi bamwe barangije icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye, hakaba n'abarangije icyiciro rusange, ariko bose biga muri programme mpuzamahanga ya Cambridge. Bavuga ko ubumenyi bahawe buzabafasha no gukomeza kwiga muri kaminuza mpuzamahanga zo hirya no hino ku isi. Kuba narize physique na mate, ubwo birumvikana yuko harimo carrière ya engineering. Nakunze nkunda gukora amaplan hamwe na papa nyine mu engineer. Iyo nabaga ndi kumwe nawe mbona ari gushushanya amazu arimo araplaninga, byaramfashije. Ndizera yuko ari nabyo byatumye ngira iyo mpano yo kuba umu engineer, kandi ndizera yuko bizamfashamo. Kuko kera twakekaga yuko amasiyansi ari amasomo y'abahungu, ariko ubwo tugenda twegera imbere ugasanga umukobwa nkanjye arimo ariga amasiyansi, bimufasha kumva yuko ashoboye. Nize math, economics mix na business and mukujya muri university ndashaka kuziga international business, kubera ko urebye ibintu by'ubushoramari nabya business birimo birafata intambwe cyane mu isi, kandi urabona ko bifasha igihugu gutera imbere, kuzana imari, gushora muri business, kubona amafaranga, kubona inyungu, ku developing igihugu cyacu. Bamwe mu babyeyi bitabira iki gikorwa cy'ibiro byo gusoza amasomo bagaragaje ko uretse ubumenyi abo banyeshuri bahawe, haniyongeraho no gutozwa indangagaciro na kirazira, ndetse bakaba bahakuye n'impano zitandukanye. Kumenya imibare, kumenya igifaransa, kumenya indimi, kumenya byose. Ariko ikisumba ibindi ni indangagaciro twabonye, cyane cyane ikinyabupfura, cyane cyane kwigirira icyizere. Umuyobozi w'iri shuri rya Mother Mary International School Complex, Diana Nawatinsobia, yagaragaje ko banezezwa no kubona abarangiza muri iki kigo bakomereza amasomo yabo hanze y'u Rwanda muri kaminuza zikomeye.
benshi tubafite bari muri African Leadership University, tufite benshi bari muri UK Birmingham University, Portsmouth University, tufite benshi abari muri Kenya, tufite benshi abari muri Uganda, tufite na benshi abacyari kushakisha abari mu ma institutions zisanzwe, tufite na benshi batangiye kazi kabo bafite no more work bari gukora. So abana bacu bari dispersed everywhere, bari benshi bari hanze, ariko tufite bishimo. Ikintu cyensaba ababyeyi bose, mwizere kimwe, programme itwa Cambridge, shaka kubasaba mwizere programme itwa Cambridge. Abana barakora, abana bafite ikinyabufura, abana bitonda. Aba banyeshuri barangije ni icyiciro cya gatandatu kuvira ishuri ryatangira gutanga uburezi bufite ireme. Kuri ubu hari kubakwa inyubako zijyanye n'igihe kugira ngo iri shuri rikomeze kwakira abanyeshuri benshi bifuza kuryigamo. Uretse abo mu mashuri yisumbuye basoje amasomo, n'abo mu incuke ndetse n'abanza nabo bakoze ibirori byo gusoza amasomo. Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali. Aho ababyeyi bafite abana bafite ubumuga bukomatanyije barasaba abana barasaba ko abana babo bashyirirwaho amashuri yihariye, kuko kugeza ubu ngo hari abahize mu rugo batiga bitewe n'uko nta mashuri ahari. Babivugira rero mu munsi mpuzamahanga w'abafite ubumuga bwo kutumva, kutabona no kutavuga. Reka tubibaze Murangije Maria Juventine. Iyo umukozeho ugashaka kumuha icyo yakira cyangwa ukamucira amarenga, nawe arabikora akaba ntavuga, ntabona, nta numva. Bisenge Serafine na Musabe Yesu Janine na ababyeyi bo mu karere ka Kicukiro bafite abana bari mu kigero cy'imyaka 10, ariko bafite ubumuga bukomatanyije kandi ntibabashije kujya mu ishuri. Aba babyeyi bavuga ko byatewe n'uko nta mashuri y'abafite ubumuga bukomatanyije ahari mu Rwanda. Mu Rwanda amashuri ntayahari, ko narayahize naye nabonye n'umuntu ushaka kumfasha kuryishyura bibaye ngombwa. Abantu bose bafite ubumuga nagiye mbageraho, aho ngeze imishinga nayigeraho ngo dufasha ababona gusa, wenda batumva dufasha. Icyiciro cy'abakomatanyije gutyo nta mashuri ahari. Burya iyo umwana abasha kugenda akabasha kwigaburira, akaba yakitamika, akaba atari wa mwana ufite ikibazo cyo mu mutwe, umwana yabasha kwiga. Ahubwo ikibazo kugeza iyi saha dufite nta mashuri ahari y'ururimi rw'amarenga, kuko iyo ururimi rw'amarenga ruhari abana babasha kwigishwa n'ibindi byose bikamenyekana kuri bo, nabo bakabasha kuba abanyarwanda nk'abandi bana cyangwa abandi banyarwanda bose. Impuguke mu burezi zivuga ko ku mwana afite ubumuga bukomatanyije bitamubuza kujya mu ishuri nk'abandi ngo yige, ahubwo basaba Minisiteri y'Uburezi kwikwiye gushyiraho amashuri yafasha aba bana. Ubumuga wenda mbusobanura no muri make, aba bana hari uburyo bubiri, hari abavuka bawufite, hari n'ababugira nyuma. Abavuka bawufite hari twemera ko hari ibintu bashobora kwigishwa bakabimenya, noneho ababugira nyuma twemera ko bo baba bashobora kwiga bakagira no kuri academic achievement zisumbuye zijya no kuri za kaminuza. Turabafite mu bihugu byatembere bagiye bagira bachelors. Iyo rero abonye ubufasha akeneye ku myaka ya mbere iyo mu buto bwe, abasha kuba yakwiga kandi akabasha kuba yakwiteza imbere. Ihuriro ry'abafite ubumuga bukomatanyije rivuga ko batangiye gukora ubuvugizi kugira ngo amashuri aboneke. Tugenda dukora ubuvugizi butandukanye kugira ngo abana babashe kugira uburenganzira bwo kubasha kujya kwiga, nk'uko hari gahunda y'uko umwana wese ashobora kujya ku ishuri. Hari icyo twakoze, twagiye tuganira na REB kugira ngo ibashe kudufasha. Ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi bw'ibanze REB nacyo kivuga ko harimo gukusanya imibare y'abana bafite ubumuga bukomatanyije kugira ngo hatangire gushakwa uko amashuri yaboneka. Muri rusange rero mu igenamigambi rya leta, ubu ikintu kirimo muri no minsi kirimo kirakorwa cyane ni ikijyanye no kugira ngo hakusangwe amakuru cyane cyane ashingiye kugira ngo hamenyekane umubare w'abo bantu, noneho nyuma dushake uko tugenda twongerera ubushobozi ndetse n'abarimu kugira ngo babashe kubahugura. Ihuriro ry'abafite ubumuga bukomatanyije rigaragaza ko abana babarirwa muri 500 ari bamaze kubarurwa ko bafite ubu bumuga. Rivuga kandi ko hakenewe ubufatanye n'izindi nzego mu kumenya imibare nyayo y'abafite ubumuga kugira ngo n'uwabafasha abone aho yahera. Juventine Murangije Maria, i Kigali. Naha dusoreje amakuru twari twabateguriye, twizere ko mukomeje kumererwa neza, tubifurize kugira weekend nziza. N'amakuru nabagejeje mfatanyije na Fideli Iriza Imbuto ndetse hamwe na ekipi yose yafashe kubageza aya makuru, turabashimiye. Ndi Gloria Mukamabano, Imana ibarinde.